Ukeneye amazu? Eh. Amazu hariya hirya, amazu arahari kwa wa musaza, cyangwa ntabwo hariya hirya hari amazu meza akodeshwa inana n'ahandi hantu wabona amazu asa n'ariya. Twageze twahanyereka niba Nta kibazo kabisa, ariko ngewe ugomba kumpa n'amafaranga yo kurangira. Kuko nayo ngiye. Amafaranga se ni ikibazo kuri njye? Tugenda. Rwose tugende. Tugeze mu yindi ntara, reba ihuta ukuntu. None se wambwiye ko ushaka inzu? Niba ushaka inzu nyine, ihangane. Nyine amazu. Twari tunahageze nubwo uri kumbaza Ni ibyo twari hehe se? tuhageze. Do ni kuri uru rugo, dore hano. Ubwo nyine Hariya hari ihangane. agapangu. Ihangane, amafaranga ntari buguhe, nzayadodesha. None se niba inkweto yari yashaje n'ibyaro? Wapi, ntari wapi mwana, ariko ubu sinahejuru aca ahangaha. Nape. Yewe yewe, Miro baba. Ninde ukomanga? Eh. Amashyitsi azunzuye amasaha. Kanze sha. Karibu karibu. Mwiriwe neza. Bari bandaniye ko hano harimo amazu akodeshwa. Eh. Harimo se? Amazu se? Amazu arahari, hari yari irimo ntuzeme ejo bundi yarimutse. Eh, Ngwino nkwereke. Ngwino. Nashakaga inzu pe. Ese mwana, ninde ubundi wakubwiye ko hano ugira amazu meza? Ntago nkuko ibinyamitwe. Me yavuyemo ejo bundi. Ni akanyamitwe kari kumwambura amafaranga. Njye nari ndimo ndakubwira nti buriya niba udashoboye kwishyura iranzi, iranzi irahenze man. Ariko boss, Ihagurukire wigendere, ahubwo reka ngukingurire. Reka nkwereke ubundi ibintu byatubera twese tukagira inyungu. Ubundi ndabona n'igihe cyamfashe, kandi nta n'ahandi wabona amazu, kuko igihe nagendeye narenze intara 4. Ninjye jyenyine ugira inzu nziza hano muri uyu murenge wose. Ndumva n'inyota inyishe, wanzamo amazi imwe tubone kuvugana. Kuvugana se, wegeye ntabwo mpa amazi umuntu utemeye kwishyura. Eh, nta kibazo, ngenda nayishyura ariko. Icyaka gitumye ufata inzu. Ubundi amazi yanjye sinabikubwira ko nyaho umuntu wemewe kwishyura. Ntari. Icara hano. Icare se. Kandi ntumbwire. Kirashabona niwe mukiriya nsigaranye kuko nta wundi muntu urimo rwose, meya yaratashye. Boss, urakoze. Ubwo igisigaye kamumuze mpamagare banzanire ibintu byanjye tu. Uretse gato. Ibido nzanye yuzuye, urenyoye irarangiye. Ese boss, iki ni igitangaza? Ndetse amafaranga 15,000 ugiye kwishyura n'ikibido cy'amazi, ariko uragishyiraho nyuma. Mutangiye gusaza, ubundi nanywa gatanu. Ibyo Gusa ubwo reka turabibara. muhamagare anzanire ibintu. Muhamagare. Alo. So n'ibikoresho, nawe urare mu nzu nziza. Eh, bimeze bite? Umva se, inzu nayibonye sha, ni nziza ariko ni na mbi pe. Nziza mubwire ko ari nziza. Wowe nzanira ya pasi, urumva? Eh, unzanire na kettle, urumva? Eh, kettle na ya matara y'agacuma ya yandi arya umuriro byataye. Eh, harya boss wamwe umuriro ni ubu? Ni ubuntu, ariko ndumva uri gutumiza ibintu byinshi. Eh, umva, umuriro nayo ntibagiye ko hari ubu nawe ubwumva, unzanire na cya cyuma gisya. Boss. No. Boss. Boss. Wowe ubaye iki? Uracyari hano? Genda, nta nzu zihari, genda. Sunga kiriya inzu y'15,000, urazanamo icyuma gisya, ipasi, kettle, rya tara ry'umuriro, ubu se urabona ibyo bintu? Reka, nta genda, nta mvira.